Ni inkuru zimaze iminsi zicicikana mu binyamakuru bitandukanye by'igenga, ibya leta ndetse n'ibindi bikomeye cyane ku rwego rwo hejuru. Ibi ngibi bivuga umugabo umwe gusa utagira uwa kabiri, uyu nguyu n'ubundi akaba ari umugabo ukomeye utwita Sadeke, cyangwa se n'ubundi bihugu bimwe na bimwe byiteranije bigahinduka Sadeke, ibyo ngibyo n'ubundi bikemeza gufasha aho rukomeye nyine mu bihugu bimwe na bimwe ibyo ngibyo bitarimo amahoro, aho n'ubundi bikoresha imbaraga za gisirikare gikomeye cyane zisanzwe nyine zinafite, zikagarura amahoro muri ibyo bihugu, cyangwa se n'ubundi zikajya gutanga umusada mu bihugu bituranye, cyangwa se n'ubundi mu bihugu bibarizwa muri uwo muryango. Ni inkuru imaze iminsi icicikana mu binyamakuru bikomeye cyane, ivuga ko nyine ubwo ngubwo izo ngabo za Sadeke noneho ngo zimwe muri zo zaba zitangiye kugirana ubwumvikane buke n'igisirikare cya Congo FARDC ku bijyanye n'imirwano, urugamba ndetse no mu bya gisirikare. Ese nibyo koko izi ngabo za Sadeke zaba zaramaze guhunga umujyi wa Goma zikaba zirimo kujya Bukavu? Nibyo rwose, ntabwo twibeshye. Nubwo nyine ari inkuru zimaze iminsi zivugwa mu bitangazamakuru, gusa ni inkuru abantu benshi batavugaho rumwe. Bamwe bavuga ibyabo, abandi bakavuga ibindi. Abandi bati izi ngabo za Sadeke noneho zaba zatinye urusasu rwa M23 ruvuze ubuhuha ruhitana na benshi. Atahubwo baratinze kuko n'ubundi M23 izabamerera nabi ku buryo bukomeye. Ati ni igisirikare gikomeye cyane, igisirikare gifite abasirikare bakomeye cyane kandi bari ku rwego mpuzamahanga rw'imirwano. Ati n'abasirikare bakomeye cyane utakomeza kuba hafi yabo mu gihe cyose utekereza cyangwa se ugakeka ko bari bugufi bwawe cyangwa se bari hafi yaho uri. Ati abahanga ati n'abakomeye cyane abo ngabo bahunga kare. Ati hanyuma abasirikare bato cyangwa basigaye abo ngabo nyine bakemera uruje, abandi nabo bati reka reka iyi Sadeke wasanga ari ubukerarugendo bagiyemo buriya bazagaruka. Gusa ibyo byose nta kuri kurimo. Amakuru ahari yizewe, twakoreye ubucukumbuzi bukomeye cyane ndetse tukavugana n'abacu cyangwa se abanyamakuru bacu bari muri ibyo bihugu, batubwira ko izi ngabo koko za Sadeke zatangiye guhunga umujyi wa Goma. Izi ngizi n'ubundi zimwe muri zo zikaba zageze Bukavu. Gusa bivugwa ko izi ngabo zaba zifite ubwumvikane buke cyane cyangwa se butagenda neza mu bya gisirikare n'ingabo za FARDC. Ibi ngibi bibaye nyuma yaho n'ubundi bamaze iminsi bakubitwa na M23 ikaba hashyika bumvisha ukwesa agira neza, nk'uko n'ubundi basanzwe babivuga bati tuzabakubita kandi ntituzabatinya, tuzakomeza duhagarare ku ndangagaciro zacu, umuco wacu n'igihugu cyacu. Aho n'ubundi abajya kurwana ari ababa bashaka amafaranga cyangwa se indonke, abandi bakaba ari n'abacacuro. Gusa aba M23 bakavuga ko bo barwana ku gihugu cyabo, ko kandi bazemera bakamena amaraso kugeza no ku mwuka wa nyuma, kugeza n'ubundi urugamba rurangiye barutsinze. Amakuru nk'aya ngaya yizewe kandi agezweho uyasanga hano kuri Apogee Documentary. Komeza udukurikirane mu biganiro byacu byiza, unakore subscribe kugira ngo ukomeze ubone ibiganiro byacu byiza ndetse n'amakuru agezweho. Ndagira ngo nimba ubyibuka neza, wenda ukaba warabikurikiranye cyangwa se ukanabyumva, ejo hashize hari ku munsi w'abagore. Reka noneho tuvuge bike mu byaranze umunsi w'abagore ndetse byatangaje isi yose byabaye muri Afurika, aho n'ubundi bimwe mu byaranze uyu munsi bitari byitezwe n'abantu. Twebwe mu Rwanda, Perezida Paul Kagame yitabiriye uyu munsi mpuzamahanga w'umugore cyangwa se wo guha agaciro umugore, cyane ko no muri government y'u Rwanda abagore aribo bari imbere, aho bisaga ko 60% ari abagore, 40% bakaba abagabo. Bigaragare ko u Rwanda rwafatiye iya mbere yihuse mu guha agaciro abagore, cyane ko n'ubundi bamwe bari muri za minisiteri, abandi bakaba bayoboye minisiteri zitandukanye, abandi nabo bakaba bafite inshingano zikomeye ku rwego rwo hejuru. Ibyo ngibyo n'ubundi bigaragaza ko umugore afite ubwenge kandi akwiye kubahwa ndetse no guhabwa agaciro. Ibyo rero u Rwanda rwabyumvishe mbere y'abandi, ni nayo mpamvu Perezida na Jeannette Kagame bari bitabiriye nyine umunsi mukuru w'umugore, aho n'ubundi bishije uyu munsi mukuru w'abagore. Ibyongeye nanone gushimisha abaturarwanda cyane cyane igitsina gore, aho bavuze bati Perezida wacu Paul Kagame arakabyara, aragahoraho, arakabyara heke, arakagira abuzukuru, arakayobora ingoma 1,000,000,000.
Nibyo, gusa nubwo ibi byabaye mu Rwanda ntitwakibagiza ko no mu bindi bihugu bisanzwe nyine biha agaciro umugore habaye ibirori bitandukanye, ibyo ngibyo n'ubundi bikaba byarabaye ibirori bikomeye ku bagore, aho n'ubundi abagabo babo bagore cyangwa se bamwe mu bagabo bagiye baha impano abagore babo, n'ubundi kuko ari umunsi w'abagore nyine, ufite umugore ntumwiteho ubwo waba ufite ikibazo nyine. Reka noneho tuvuge muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ku munsi w'umugore ibyatunguye benshi, aho n'ubundi byabaye muri M23. Iyi ni inkuru yatunguye isi yose ubwo ejo hashize nyine hizihizwaga umunsi mukuru w'abagore, ni nako M23 yateguye iki gikorwa mu bice byayo yafashe ahari stade habereye ibi birori byo kwizihiza umunsi mukuru w'umugore. Ubwo n'ubundi uwitwa Majoro Wiringoma ari nawe muvugizi nyine wa M23 yagaragaye yishimiye umunsi w'abagore, aho uyu mujenerali Majoro Wiringoma ari nawe muvugizi wa M23 mu bya gisirikare yagaragaye yishimye ari mu munsi w'abagore, aho ibirori byateguwe n'abayobozi ba M23. Aba ngaba nabo bakaba bari bafite ababashyigikiye, abaturage bari bahari buzuye bizihiza kandi babyina imbyino gakondo mu mico yabo nyine. Ibi ngibi byongeye gutungura isi yose kubona M23 yegera abaturage, aho n'ubundi bamwe bavuze bati uyu mutwe wa M23 koko uharanira ubwisanzure, ukwishyira ukizana. Ati ntabwo byumvikana uburyo ki umutwe w'inyeshyamba nk'uyu nguyu utegura kandi ukanaha agaciro umunsi mpuzamahanga w'abagore. Byari ibirori bikomeye cyane ubwo n'ubundi wabonaga bari aho ngaho bishimye babyina imbyino gakondo z'umuco wabo. Ubwo n'ubundi ibyo birori byaberaga muri stade, aho n'ubundi byari byitabiriwe n'abayobozi bamwe batandukanye ba M23. Mwakoze cyane gukurikirana ikiganiro cyacu. Iyi cano ibagezaho ibiganiro byiza kandi bikomeye ku rwego rukomeye kandi mpuzamahanga. Ibingibi n'ubundi bikaba byaba ikibazo gikomeye cyane ubaye uri mureba inkuru nk'izi ngizi utarakoze subscribe. Kora subscribe kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu, amakuru agezweho n'ibindi bitandukanye.